Yeah. Bimeze bite se umuntu? Nigga, neza man. None se man? Cyane cyane imyenda man, no kuzigurisha. Turi kugurisha man, ahubwo se ushaka kubisumba man? Imyenda zo zirahari, naho ubundi bizo. Birobanuze bro, urebe kurasumba. Kandi kantu uyu mwana igihe cyaka. Reba yako man, reba man, no kabutura man. Man, shaka. Reba hano nahera nagize. Izi man izo sigaye zigezweho mwana. Man, iyi pentro ni fresh tu, si byose. Nose man, akandi kantu karimo kaya karenze man. Reba irobanuje man. None waruntu man, wallahi iki waruntu. Karagize kakagira. Reba mwana, kanakubera. Cyane angahe mwana kano kantu mwana? Aka gashati ni 500. 5 man. 5000 bitanavuyeho na kimwe. Mani nayo mwana, Wapi reka man? nawe ibintu byo Reka man, ni 1000 gusa, ndabona ntacyo barengera. Aya mani nawe ushyira ukuntu 1000 mani. Cyangwa nishyira muri bisonga. Duhereze ibintu byacu niba turi. Shabaz, okay, kamugoti kino 1000 basi mugende n'ikindi mugende. Kiduhereze noneho twige. Mwana ngo mbananije mwana hamwe sinzi. Bagire imyenda yose, dore nagiye gusanga guca nsanga yose bayanuye. Ntanyumvira kandi. Dore ibibazo si byo. Nta n'imyenda n'imwe nyisigaranye, uburyo n'imyenda nambaye nayitiye mu Oh yeah. ibisambo by'iki gihe byarateye. Gusa dukomeze. Ariko nta mfashe ribi. Mufashe namwica. Gusa mu rugo mfite agapantaro. Dore mani, uriya si ishati yawe yambaye. Ngo iki? Uzi ko ari we mwana? Ngwino hano tukwereke sha. Va mani, vipi wowe? Yubaye kabana waruntu. Shamari, muzajya murasimukira mu myenda Ese bro, kamaze nkose. Mukwita ngo ndi igisambo, muzi myeze ku buryo najya kubiyomboza amafaranga kugura izindi myenda man. Iyi shati wayivanye, iyi shati wayivanye. Bro, mva nkubwire, sibyo? Sibyo, Umbwire, twumvikane umbwire. ku mahoro, sibyo? Tunashwana. Iyo namufashe. Urukumva, sibyo? Abantu bayingurishije barahari, sibyo? Kugira nkabakwereka. Barayikugurishije cyangwa mwarayibye? Barayingurishije. Ntabwo mwayibanye sha. Wapi lo. Abo bantu tugenda batwereka. Turabashaka. Bariya sibyo kumva, ahubwo umwe nagende, sibyo kumva, kujya batiruka bo bafashe. Ni ziriya mbwa. Ni ziriya mbwa. Zirangegera. Wowe gahoro kanze nkwereke. Ubwo ugiye ubanza ubafata. Ariko rero umenye hari abasore nta mafaranga tugira. Imyenda Mfite myinshi cyane. Wayo kugurisha imyenda zo zirahari nyinshi cyane. Nizere ko ubu mufite imyenda. Imyenda irahari ni nyinshi. Izi mbwa sha, hajya sha ngo mwigize ibisambo sha. Problems always. Mwemuye kuri abantu. Mwicare aho ngaho, mwicare aho ngaho, mwicare aho ngaho. Mwicare sha. Izi mbwa sha. Izi nkoni. Mukangurisha ibintu mwibye man, mukangurisha ibintu Nimwewe sha. bafatira mu gatira man. Zirebe cyo twakugurishije imyenda. Ishati nambaye Ariko mwayigurishije. si Wowe turakuzi man, uzwi umutima. Twakugurishije imyenda mizima none urakoze uri kuvuga. Weho. Aba nibo bakugurishije Izi ngegera nizo babingurishije ishati N'izi ngegera mwana, uko ari izi ngegera ko ari ebyiri mwana. Okay. Niko sha, ko tubonye iriya shati imwe, izindi myenda ziri. Izindi myenda se. Uyu nta nubwo twe tumuzi. Turu rusambura. Nawe uri guhakana sha, ntabwo ari mwebwe mwibye imyenda. Aya mani nshobora kwitira umuntu furi mani, njyewe sinizi n'ibyo. Ntabwo ari mwebwe mwibye imyenda muri kumwe. Sha mwese murahakanye ngo ntabwo ari mwebwe mwibye imyenda zanjye. Mwese murabihakanye. Mwese murabihakanye. None munsi wanjye. Ntabwo byiza kurera ukuntu ibintu byagenze. Uyu niwe wanyosheje atuma tuziba. Oya, njyewe. N'uyu watumye tuziba, n'uyu wanyosheje. Izindi bashyize ntabwo bagiye kuba. N'uyu wazibye. Njyewe nta mwana wo kwa data wigeze uri N'uyu wazibye ni mu. Oya. Hajya sha ngo ntabwo. Basi mari mbibwire mari, oya. Nta myenda mwibye. Twumvikane mari, twumvikane. Ingera hano sha, nawe ucagwa aho ngaho. Dore ngibyo byayo n'ibyangurishije ishati mwa bagabo. Icaraho sha. Mutazahora muza mugasanga mumfatiyemo sibyo? Dore ngaha. Amafaranga naho dufite bose wanjye. Imyenda zanjye mwarazibye, nta n'amafaranga mufite. Kandi nimuzi n'abo mwazigurishije buno kubera Mwaca gutambaza. Kuzibaka. Mwese mugiye gupfa guhera aka Dore iki kanya. cyo mugiye. Mugiye kutwica mumanzi kuko niwe muto. Oya, mumanzi we niwe mukuru, uyu niwe mukuru wapfa mbere.